Isi dutuye si gakondo, niyo mpamvu mubona tudatuza na shikizo. Waba uri kumwe na mukunda, abavandimwe inshuti n'umuryango ukabasiga. Si gakondo, ufite gakondo nitugera. Dushimiye Imana bitangaje cyane yongeye kuduha andi mahirwe yo gukurikirana ijambo ryayo. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Vandimwe nshuti nkunda, ndakomeza mbararike kugira ngo dukomeze kwigira hamwe ijambo ry'Imana, kuko nibwo buryo bumwe rukumbi budusigaranye kugira ngo nibura uri wese akize ubugingo bwe, kugira ngo nibura uri umwe wese utegeye amatwi iri jambo ry'Imana arusheho gusobanukirwa n'iminsi duhagazemo, kandi arusheho gusobanukirwa neza yuko uko turushaho kwegereza iherezo nibwo ni nako uburyo bwo kwiga ijambo ry'Imana buzagenda burushaho kugorana, buzagenda burushaho kuba inkene. Ariko tunabishimira Imana cyane yo iduha amahirwe yo kugira ngo natwe ubwacu mu iterambere ririho turibyaze umusaruro, kandi turiboneremo amahirwe yo gutunga iby'Imana mu mitima yacu. Muri uyu mwanya rero reka dushimire Imana cyane yo yabanye natwe mu kigwa twakoze cya mbere, kandi tunashimira Imana n'abavandimwe bacu bakomeje kutugaragariza yuko turi kumwe muri ibi byigisho. Imana ibahe umugisha. Abandi namwe turabararika cyane kugira ngo buri umwe wese arusheho gufatiranya amahirwe make yadusigaranye, maze atera intambwe yo gukunda ijambo ry'Imana. Muri uyu mwanya rero tugarutse n'ubundi kuri yansanganyamatsiko yacu itubwira ngo kwihana no kubabarirwa impano y'Imana muri Kristo Yesu. Nshuti mukundwa ukunda ijambo ry'Imana, ndagwendendera ku Mana kwakira impano y'ubugingo mu mutima wawe, kuko ni impano ikomeye cyane, kandi ni impano utaragwa n'ababyeyi, ni impano utahabwa n'ubundi muntu uwo ari we wese, ni impano itari n'umurage ushobora gukomora ku bakurambere, ahubwo ni impano y'Imana ituruka ku mwami Imana Yesu Kristo. Rero ni muri ubwo buryo muri uyu mwanya tugarutse kugira ngo dufatanirize hamwe ikiganiro n'ubundi kiri kuri yansanganyamatsiko itubwira kwihana no kubabarirwa impano y'Imana muri Kristo Yesu. Ese muri uyu mwanya ijambo ry'Imana riduhishe iki? Muri uyu mwanya ndagira ngo twibuke neza ahantu twasoreje ubushize twigana ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kugana Yesu ku rupapuro rwa 19, aho umuja w'Imana yatubwiye yuko nk'uko tudashobora kwihana tudafite umwuka wera, ni nako tudashobora kubabarirwa tudafite Kristo Yesu. Nayo mpamvu muri uyu mwanya mbararikira kwakira iyo mpano y'Imana kugira ngo ize ikorere mu bugingo bwacu. Reka mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina n'ubundi twinginga Imana ize ikomeze kubana natwe muri iki kiganiro. Nyiribihe byose Imana ikomeye, turagushimye cyane muri uyu mwanya, turaguhimbaje kuko tugabisha andi mahirwe yo kongera kwiga ijambo ryawe. Turagushimye cyane kuko muri uyu mwanya dukeneye impano y'Imana mu bugingo bwacu. Wowe humeke Adamu umwuka w'ubugingo gahinduka ubugingo buzima. Emerera muri uyu mwanya uhumekere ku bagaragu bawe n'abaja bawe bategeye amatwi ijambo ryawe, kugira ngo impano y'Imana igabirwe mu mutima wa buri umwe wese, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turi mu minsi ikomeye cyane, turi mu minsi dusaba kugira ngo Data wa twese tubyaze amahirwe igihe icyo ari cyo cyose tubonye cyo kwiga ijambo ryawe. Mwuka w'Imana wandikishije iri jambo, ndamuraritse kugira ngo asobanure umutima wa buri umwe wese mu izina rya Yesu. Imana Data wa twese ikomeze kubana na buri umwe wese ukomeje kugaragaza ubushake bwo kwiga ijambo ry'Imana. Nibuka ubushize mu kiganiro twagize dusoza, twasoreje muri Zaburi ya 32 itubwira ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Ngiyi impano y'Imana dukeneye muri Yesu Kristo, ni ukwihana no kubabarirwa ibyaha. Kubera iyihe mpamvu ijambo ry'Imana riduhamiriza muri Yohana 3:16 impano y'Imana iyo ari yo? Yohana 3:16 duhereye ku murongo wa 14 aratubwira ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, ubu butayu ni inzoka Mose yamanitse, tuzabigarukaho neza. Ariko riranditse ngo
kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari w'isi iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Muri uyu mwanya dushimiye Imana cyane yo yemeye gutanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho. Nidukurikiranira isomo neza, intumwa Yohana yandikira iravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Mu rukundo rw'Imana, mu bushake bwayo, mu mbaraga zayo, mu mpuhwe zayo, no mu rukundo ikunda umunyabyaha, wari umaze gusaya mu isayo y'ibyaha, wari umaze kuzimirira mu isi y'igisibe cy'icyaha, kubw'urukundo rwayo Imana itanga impano ikomeye cyane ariyo Yesu Kristo, kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho. Nshuti yanjye muvandimwe, muri uyu mwanya utegeye amatwi ijambo ry'Imana, ndagira ngo nkwibutse neza yuko ukeneye impano y'Imana muri Kristo Yesu, ukeneye kukwihana no kubabarirwa ibyaha. Ndagaruka kuri iri jambo ryo mu kugana Yesu ku rupapuro rwa 19. Aya magambo aratangaje kandi arakomeye cyane, ndagira ngo buri umwe wese ayahereze umwanya mu mutima we, kugira ngo arusheho kumenya neza yuko isoko yo kwihana, isoko yo kubabarirwa ni Mwuka Wera. Haranditse ngo Kristo niwe soko y'imigambi yose itunganye, niwe wenyine ubasha gutera umutima kwanga ibyaha, gushishikarira ukuri no kubonera no kwemezwa ibyaha byacu. Nitubigira ni ibihamya byerekana ko umwuka wa Yesu akorera muri twebwe, ni igihamya cyerekana yuko umwuka w'Imana akorera muri twe. Nitwemera kugira ngo umwuka w'Imana areshe imitima yacu, ni igihamya simusiga cyerekana yuko umwuka wa Yesu ari gukorera muri twebwe. Twasomye ngo uko tutabasha kubabarirwa tudafite Yesu, ni nako tutabasha kwihana tudafite umwuka wera. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira muri uyu mwanya nkwerure nkubwire yuko nta munyabyaha n'umwe ushobora gusanga Imana atarehejwe na mwuka wera. Mwuka wera w'Imana witanzwe w'isezerano niwo ushobora gutuma umuntu yegerezwa Imana, niwo ushobora gutuma umuntu asanga Imana. Mwuka wera w'Imana niwo ushobora gukabaka mu mutima akawemeza icyaha. Mwuka wera w'Imana niwo ushobora kuretorosha itoroshi ya mwuka wayo akerekeza ku mategeko y'Imana, akereka uburyo yishe amategeko y'Imana n'uburyo yanga Imana, maze umwuka wayo akarereza umunyabyaha kwihana kandi akamutungira urutoki intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Hano haranditse ngo uko tutabasha kubabarirwa tudafite Yesu, ni nako tutabasha kwihana tudafite umwuka we ukangura imitima. Mwuka w'Imana watanzwe isezerano, reka muri uyu mwanya kangura umutima wanjye n'uwawe, atwerekeze ku cyambu kirimo ukuri, kugira ngo muri iyi minsi ikomeye cyane y'imperuka njye nawe dushobore gucayura kandi dushobore kurobanura ukuri mu gisano ukuri. Ndagira ngo mbabwire yuko muri iminsi ya nyuma kandi muri iminsi y'imperuka igisano ukuri cyamaze kwigarurira imitima ya benshi. Abantu benshi baragendera mu bisano ukuri, ariko reka mbabwire ngo igisano ukuri si ukuri, ahubwo hakenewe kugira ngo ducayure ukuri mu gisano ukuri, buri umwe wese asobanukirwe kandi amenye uburyo impano y'Imana yakirwa mu mutima w'umunyabyaha n'uburyo umunyabyaha agabana ubugingo kiri mu isi. Mwuka w'Imana abidushoboze muri iki cyigisho, kugira ngo njye nawe turusheho kwakira impano y'Imana, kandi njye nawe turusheho gusobanukirwa n'amakuru atangaje aturuka mu nzandiko zera. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko buri muri Mariko igice cyaho cya mbere ku murongo waho wa 14, haranditse ngo Mariko igice cyaho cya mbere ku murongo wa 14, turasoma ijambo ry'Imana muri Bibiliya yera. Haranditse ngo nuko amaze kohesha Yohana, Yesu aje i Galileya avuga ubutumwa bwiza bw'Imana ati, igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Imana muri uyu mwanya ngiye insanganyamatsiko Yesu ashaka kugira ngo tumenye, ngira ijambo buri umwe wese akwiriye gutekerezaho, nuko bamaze kubohesha Yohana mu gihe cya Herodiya na Herode, ndetse na Salome wari umaze kubyina neza akagororerwa igihanga cya Yohana, muri urwo rugamba rwose rwo gukiranuka Yohana yarwanye, amaze kubohwa, amaze gutabwa muri gereza, Yohana uyu nguyu Yesu yaraje abwiriza ubutumwa bwiza, kandi intero ya Yesu yari iyi ngo
nuko mwiyane mwemere ubutumwa bwiza. Cuti bavandimwe mukundi jambo ry'Imana. Muri uyu mwanya ndabararika kugira ngo natwe ubwacu dutere intambwe yo kwihana no kwemera ubutumwa bwiza. Reka mabwire ngo hari igisa n'ubutumwa kandi reka mabwire ngo hari igisa no kwihana, ariko dukeneye kwihana nyakuri mu mitima yacu. Dukeneye kugira ngo impano y'Imana yakirwe muri twebwe kubwo kurarika mwuka wayo abidushoboze. Kuko iri jambo riratubwiye ngo Yesu atangira gukora umurimo, atangira kwigisha ageze mu isi. Yatangiriye ku isomo ri muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 14 ritubwira ngo nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Reka mabwire ngo igihe kirasohoye, kandi ngo turi kuri insanganyamatsiko itubwira ngo kwihana no kubabarirwa impano y'Imana muri Kristo Yesu. Ndagira ngo mbabwire yuko umunyabyaha wese wari akeneye kwihana, kandi umuntu wese wumva mwuka w'Imana agikomanga umutima we ndamurarikira gusanga Imana kugira ngo atere iyo ntambwe. Kuko ijambo ry'Imana niryo rikangura imitima yacu binyuze mu mwuka waryandikishije maze akaturehereza kukwihana. Turasoma Yohana igice cya 16 umurongo wa 8. Hari isezerano rikomeye cyane Yesu yatanze ku bya mwuka wera. Abwira abigishwa be ndetse n'abigihe cyose nge nawe turimo, avuga amagambo akomeye cyane avuga ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda. Kuko niragenda umufasha atazazaho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Ubwo azazatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo muri uyu mwanya twese dusobanukirwa yuko ni mwuka w'Imana utsinda umutima. Nkuko ijambo ry'Imana ribiduhamiriza, nta butyoza bw'umwigisha cyangwa se ururimi rwiza rushobora gutuma umutima w'umunyabyaha ukanguka cyangwa se ukabakabwa na mwuka w'Imana, keretse gusa umwuka wandikishije iri jambo. Iyo yakiriwe mu mutima w'umuntu niwo umushoboza gutsindwa agatsindishirizwa n'Imana. Ubwo azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Izi ngingo uko ari eshatu zikeneye gusobanuka mu mutima wa buri umwe wese. Akemezwa iby'icyaha kubera ko Bibiliya itubwira ngo mwuka w'Imana naza azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha. Nuko hagati muri twebwe nta mbaraga itubamo yo kwemera icyaha. Uzasanga mu itangiriro nk'uko twaje kubibona neza, Adamu na Eva bakimara gucumura, Uwiteka Imana abagendera nk'uko yari asanzwe abagenderera amafuya n'imunsi. Muri icyo gicamunsi umwami Imana aje gusura ibiremwa bye ngo bumva imirindi ye barihisha. Icyari ijwi ry'Imana, Adamu na Eva kubwo gucumura basigaye bumva ijwi ry'Imana nk'imirindi yayo. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ngo igihe umuntu atangiye gutera intambwe yo kuva mu buntu bw'Imana, atangira kumva icyari ijwi ry'Imana gihinduka imirindi. Imana irifuza yuko njye nawe, Imana irifuza yuko iteraniro riraha mwese musobanukirwa mukamenya kandi mugasobanukirwa uburyo umwuka w'Imana atsinda umutima w'umunyabyaha akawemeza iby'icyaha. Icyaha ni kamere nge nawe duhanganye nayo, kandi nirwo rugamba ruturundi rwose dukwiriye kurwana. Maze ijambo ry'Imana riduhamiriza riti mwuka w'Imana naza azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo muri uyu mwanya urushaho gusobanukirwa n'uburyo mwuka w'Imana atsinda umutima akawemeza akawerekeza kuri Kristo. Ese iyo mbaraga yaboneka mu mitima yacu ite? Yakwakirwa muri twebwe ite? Iri sezerano twemeza yuko mwuka w'Imana naza azatsinda ab'isi. Uru rubanza rero niyo mpamvu Imana ikeneye kurudukuraho kugira ngo twakire umwuka w'Imana. Byakozwe n'igice cya 17 umurongo waho wa 30. Hari isomo rikomeye cyane ritubwira ngo nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose aho bari hose kwihana, kuko yashyizeho umunsi wo gucira urubanza rw'ukurirwa bari mu isi yose. Izarucisha umuntu yatoranije kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuye. Muvandimwe, nshuti yanjye, Imana irifuza yuko impano y'Imana igabana umutima w'uwicaye ahangaha wese, umutima w'ukurikiye ikicyigisho wese. Imana irifuza yuko iminsi yo kujijwa yayimukuriraho, ariko iri tegeko rikaza ryubahirizwa ngo nuko itegeka. Ni itegeko
Buri wese ari gusabwa kwihana ku bwa mwuka wera wemeza umutima atari itegeko ry'agahato ahubwo kubwo kumvira mwuka wera Imana irifuza yuko ibyo twakoze mu bujiji byose yabitubabarira kandi ikabihanagura maze natwe tukaririmba intsinzi maze natwe tukaririmba amahoro duhabwa n'Imana binyuze muri Kristo Yesu nuko rero iyo minsi yo kujijwa umwami Imana yererengagije ariko itegeka abantu bose nabo bari hose kugenza gute kwihana Nje nawe dukeneye kwihana none kugira ngo twihane twabishobozwa niki turasoma amagambo akomeye cyane mu ntambara ikomeye ku rupapuro rwacu rwa 335 intambara ikomeye page 335 hari amagambo umuja w'Imana RNG White yanditse avuga amagambo akomeye cyane atugaragariza uburyo dukwiriye kwihana intambwe ya mbere mu kwihana ni iyihe ijambo ry'Imana ratubwira ngo Intambwe ya mbere mu kwiyunga n'Imana ni ukwemera icyaha. Intambwe ya mbere mu kwiyunga n'Imana ni ukwemera icyaha. Kuko twabibonye ubushize Zaburi ya 58 umurongo wa 4 iraduhamiriza ngo abanyabyaha batandukanywa n'Imana uhereye mu kuvuka kwabo tutiyanjye muvandimwe ndagira nkubwire ngo twese uko twaremewe muri Adamu twese nk'ibiremwa abantu twavutse dutandukanijwe n'Imana kandi dukeneye kwiyunga nayo niyo mpamvu Imana mu rukundo rwayo yatanze Yesu kugira ngo atubere icyungo kiduhuza na data wa twese atubere icyungo kishobora gutuma twongera kugera ku Mana Imana yacu ihabwe icyubahiro intambwe ya mbere mu kwiyunga n'Imana ni ukwemera icyaha icyaha ni ukwica amategeko Tuti yanjye muvandimwe ndagira nkubwire ngo Adamu na Eva nkuko twabibonye ntabwo bacumujwe no kuba barariye itunda oya ntabwo ikibazo cyari itunda ntabwo ikibazo kwari ugusoroma kuri kiriya giti ahubwo ikibazo ni itegeko Imana yari yarabahaye ngo umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa hirya yo kwica iryo tegeko bagasoroma itunda mu itunda ubwaryo ntabwo hari harimo urupfu mu itunda ryawo ubwaryo ntabwo hari harimo igihano gishobora kubakururira amakubangana atya muzasoma amagambo akomeye cyane mu gitabo cyo kugana Yesu aho umuja w'Imana yanditse n'ubundi aravuga ngo Adamu na Eva ntabwo bibwiraga yuko kurya akantu gatoya nk'ako ngako byabakururira amakubangana atya dufite ntabwo bari bazi yuko byakurura umuvumu nganutya Adamu na Eva icyo bakoze ni ukwica itegeko ry'Imana ndabahereza urugero rwumvikana cyane uyu mwanya wa none kubwiye ni muri salo naha ngaha icyumba cyanjye ndaramo ni kiriya ntabwo wemerewe kurenga muri salo ngo winjire mu cyumba ugatera intambwe ukava muri salo ukajya mu cyumba icyo wakoze icyo ngicyo cyitwa kujya mu cyumba ariko mu yindi mvugo warenze ku itegeko naguhaye iryo tegeko ni rya Adamu na Eva barenzeho bica itegeko Imana yari yarabahaye ribabwira ngo umunsi mwakiriyeho no gupfa muzagenza mute muzapfa batera intambwe barasoroma barya itunda muri uko kurya iryo tunda nibyo byakururiye isi umuvumu ngano cya dufite nibyo byatumye icyaha gisakara mu isi kubwo kwica itegeko rimwe ry'Imana ryitwa kumvira Adamu na Eva bari bahawe iri tegeko kandi bagombaga kurigendera mu nshuti zanjye nkuko njye nawe muri uyu mwanya dufite itegeko ritubwira yuko dukwiye kubaha amategeko y'Imana kugendera mu bushake bw'Imana nkuko muri uyu mwanya turi kwigana icyigisho kitubwira ngo kwihana no kubabarirwa impano y'Imana muri Kristo Yesu nshuti yanjye muvandimwe ndagira ngo nkubwire ngo intambwe ya mbere mu kwiyunga n'Imana ni ukwemera icyaha kandi muri njyewe muri wowe iyi mbaraga ntabwo itubamo hakenewe umwuka wera watanzwe isezerano akatangwa avuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha icyaha rero ni ukwica amategeko haranditse ngo ntambara ikomeye page 335 kuko amategeko ari yamenyekanisha icyaha kugira ngo amenye icyaha cye umunyabyaha agomba kubugenzuza ubutungane bwe urugero ruhanitse rw'ubutungane bw'Imana amategeko y'Imana ni indorerwamo yerekana ubutungane bw'imico kandi ikabashisha umuntu gusobanukirwa n'intege nke agira amategeko ahishurira umuntu ibyaha bye amena amategeko ahishurira umuntu ibyaha bye ariko nta muti wo kubikira atanga
mu mategeko ni indorerwamo njye nawe twireberamo. Amategeko niho umunyabyaha ashobora kwirebera akareba uburyo yahemukiye Imana, ni indorerwamo. Kuko umuntu ashobora kwirebera mu ndorerwamo akitegereza neza akabona icyasha kimuriho akihanagura ndetse akitunganya, ariko muri ya ndorerwamo ubwaho nta mbaraga n'imwe ishobora kuvamo ishobora gutunganya nyiri ubwite cyangwa se umuntu. Niko n'amategeko atumereye adutungira urutoki icyaha tukisobanukirwa maze tugatera intambwe gusanga Imana. Intambwe ya mbere rero mu kwiyunga n'Imana ni ukwemera icyaha. Nshuti yanjye muvandimwe, muri uyu mwanya usaba Imana kugira ngo mwuka wayo wandikishije iri jambo akabaka mu mutima wawe kugira ngo akwemeze ibijyaniranye n'icyaha kiri muri wowe. Amategeko yishyurira umuntu ibyaha bye, ariko nta muti wo kubikira atanga. Mu gihe amategeko asezeranira ubugingo uyumvira, anavuga ko umugabane w'utayumvira ari urupfu. Nubwo mu mategeko nta bugingo burimo, ariko amategeko ahesha ubugingo. Ariko asezeranira abayumvira ubugingo buhoraho, ariko akanayishurira byeruye yuko abica amategeko umugabane wabo ari urupfu. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwonyine nibwo bushobora gukiza umuntu gucirwa w'iteka cyangwa kwanduzwa n'icyaha. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo nkubwire neza yuko ubu butumwa turi kwigira hamwe bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha impano y'Imana muri Kristo Yesu, nibwo butumwa bwiza bushobora gutuma umuntu agabana ubugingo. Ubutumwa bwiza bwa Kristo bwonyine nibwo bushobora gukiza umuntu gucirwa w'iteka cyangwa kwanduzwa n'icyaha. Agomba kwihana ku Mana yiciye amategeko akizera Kristo w'igitambo kimweza. Hakenewe imbaraga yitwa kwizera, hakenewe kwizera icyo Kristo yakoreye i Kalvari, hakenewe kugira ngo iyo mbaraga yo kwizera ikorere mu mitima yacu n'izadushoboza kwakira impano y'Imana. Hakenewe kwizera nshuti yanjye. Bityo rero mu kwizera icyo gitambo cy'i Kalvari, mu kwizera icyo Kristo yakoreye ku musaraba, bityo rero umunyabyaha ababarirwa ibyaha byose yakoze mu bihe byashize. Amena. Imana iraduhishurira ibanga rikomeye. Uyu munyabyaha amaze gukabaka bwa Mwuka Wera akirebera mu ndorerwamo ariyo mategeko y'Imana. Kubwo gukabaka bwa Mwuka wayo, uyu munyabyaha akitegereza Kristo i Kalvari, uyu munyabyaha agahishura iby'igitambo, uyu munyabyaha akumva akabaka bwe ku mutima akatura ibyaha bye akaririra Imana amaze gusobanukirwa n'uburyo yababaje Mwuka Wera. Uyu munyabyaha nguteye intambwe yo kwiyunga n'Imana muri ubu buryo, umuja w'Imana arandika ngo ababarirwa ibyaha byose yakoze mu bihe byashize. Nshuti yanjye muvandimwe, tugihagaze kuri iyi ngingo, ndagira ngo nkubwire ngo Imana irifuza kukubabarira ibyaha, Imana irifuza kuguha iyi mpano, Imana irifuza yuko wakwakira Yesu mu bugingo bwawe, Imana irifuza yuko nawe watera intambwe yo gutinyuka no kwitegereza ibyakorewe i Kalvari maze ukakira iyo mpano y'Imana muri Kristo Yesu. Kuko ijambo ry'Imana ryaduhamirije ngo kuko itatumye umwana wayo gucira waba ari mu isi yo iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Nshuti yanjye muvandimwe, muri uyu mwanya ndakwingingira ku Mana kugira ngo impano nawe ibe iyawe. Ndasomye ngo umunyabyaha agomba kwihana ku Mana yiciye amategeko akizera igitambo cy'i Kalvari, akizera Kristo w'igitambo kimweza. Bityo rero umunyabyaha ababarirwa ibyaha byose yakoze mu bihe byashize maze agahinduka umurago wa kamere y'Imana. Amena. Umunyabyaha wa wundi wavutse atandukanijwe n'Imana kubw'igitambo cy'i Kalvari ahindurwa umuragwa. Amena. Ndasoma igitabo cy'Abaroma igice cyaho cya 8 ku murongo wa 14. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Pawulo kandi kuri urwo rwandiko arwandikiye itorero ry'i Roma, yandika amagambo akomeye cyane. Mu gice cya 8 ku murongo wa 14 handitse amagambo avuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana.
kuko mutaha umwuka wo batubasubiza mu bwoba, ahubwo mwaha umwuka ubahindura abana b'Imana, ubatakisha uti Aba Data. Umwuka w'Imana ubwe amanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Ni ryari umwuka w'Imana ashobora guhamanya n'umutima yacu yuko turi abana b'Imana? Ni igihe twateye intambwe yo kwihana no kubabarirwa ibyaha, ni igihe umunyabyaha yababariye ibyaha bye mu gihe cyashize, nibwo umwuka w'Imana aturondora akatwemeza yuko turi abana b'Imana. Abaroma igice cya 8 umurongo wa 14, abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo muri uyu mwanya Imana igushoboze no kuyoborwa n'umwuka wayo, kugira ngo uyu mwuka ubwo yatanzwe w'isezerano Imana igushoboze kuryakira. Kandi intambwe ya mbere turasomye ngo mukwiyunga n'Imana ni ukwemera icyaha, kuko umwuka w'Imana yatanzwe w'isezerano rero yuko naza azatsinda bisa akatwemeza iby'icyaha. Muri uyu mwanya reka turarike mwuka wera azatsinda imitima yacu, ayemeza iby'icyaha, adusobanurira iby'urugendo turimo, adusobanurira uburyo uko kwihana gukeneye kwakirwa na buri wese, adusobanurira uburyo utarakiriye impano atazashobora kuzamuka ikirere. Inshuti zanjye, ndagira ngo mbahamirize neza yuko iyi mpano y'Imana muri Kristo Yesu nicyo cyatumye Yesu Kristo asizwa ubwiza bwo mu ijuru, akemera akaza kudupfira, akemera akaza agashinyagurirwa. Wereba umuvure w'i Betelehemu ukazamuka ukagenda urugendo rw'ubutayu, ukagenda ukagera i Getsemani, amajoro yose Yesu Kristo yaraye i Karuvari ku musaraba, amasaha atandatu yose yirenga, igitambo cy'i Karuvari kirahagije kugira ngo urwo rugendo rwose turusobanukirwe, maze ruze rukorere mu bugingo bwacu, njye nawe dusobanukirwe neza yuko nitwakiriye impano y'Imana tukihana kandi tukababarirwa, tuzaba dufite uburenganzira bwo kwitwa abana b'Imana. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira usubire mu murongo wa 16, haranditse ngo umwuka w'Imana w'ubwe amanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Ese hari wisuzumye muri uyu mwanya? Umutima nama ntabwo urya ruswa, ukajya mu cyumba cyawe ahiherereye ugapfuka mugasenga Imana, ukabaza Imana koko mu by'ukuri umwuka w'Imana aramanya n'umutima wawe yuko uri umwana w'Imana? Nshuti yanjye muvandimwe, nk'uko umuntu adashobora gushidikanya uwo ari we, nk'uko umwana w'umuhungu adashobora gushidikanya ngo yibwire ko ari umukobwa, nk'uko umwana w'umukobwa adashobora gushidikanya ngo yibwire yuko ari umuhungu, ni nako abana b'Imana badashobora gushidikanya ku byiringiro bizima babonera muri Kristo Yesu. Aya mahoro Imana itanga, aya mahoro Imana iha umunyabyaha witeye intambwe yo kwiyunga nayo, ni amahoro atsika umutima w'umunyabyaha akamubyarira ibyiringiro by'agakiza. Kandi murongo wa 17 uravuga ngo kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turi abaragwa b'Imana, turi abaraganwa na Kristo niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Nshuti yanjye muvandimwe, turasoma mu ntambara ikomeye kuri rwa rupapuro rwa 335, haranditse ngo kuva ubwo agahinduka umwana w'Imana kuko yakiriye umwuka w'Imana umuhindura umwana w'Imana umutakisha ugira uti Aba Data. Amena. Umunyabyaha asigara ahinduriwe umwambaro akagirwa umwana w'Imana, umutima urahinduka akagira ubuhamya buzima bw'icyo Kristo yakoreye imibereho ye. Nshuti yanjye muvandimwe uri ahangaha, ndagira ngo nkubwire neza yuko Imana yifuza cyane kuguhindurira amateka kubwo kwemera igitambo cy'i Karuvari. Imana idufashe cyane kugira ngo iki cyigisho kize gusobanuka cyane, kuko ngo twatumaze kubibona uyu munyabyaha amaze kwizera igitambo cy'i Karuvari ababarirwa ibyaha byose yakoze mu bihe byashize, maze agahinduka umuragwa wa kamere y'Imana, kuva icyo gihe agahinduka umwana w'Imana kuko yakiriye umwuka w'Imana umuhindura umwana w'Imana umutakisha uti Aba Data. Nshuti yanjye, ndagira ngo bive mu nyandiko bikorere mu bugingo bwacu, njye nawe turusheho gusobanukirwa uburyo umunyabyaha ahinduka umwana w'Imana. Ntabwo iyi nyandiko tuyisoma kugira ngo tuyimenye, kugira ngo dusobanukirwe nabyo, oya, turabyiga kugira ngo bize bibihame ry'ubugingo. Kuko igitambo cy'i Karuvari umunyabyaha abarirwa ibyaha byose yakoze. Nshuti yanjye muvandimwe, nkuko ijambo ry'Imana riduhamirije mu gitabo cy'Abaroma, umwuka w'Imana aduhindura abaragwa tukaragwaragwa na Kristo mu Mana, tukakira icyo gitambo maze tukaba mu isi dufite ibyiringiro. Nibwo ijambo dushobora kurisohoza mu mitima yacu tuti Data wa twese. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo igihe cyose usenga ukavuga uti Data wa twese, ujye uzirikana ngo ese ari koko nabyawe n'Imana.
ngiyi intambwe ya mbere nge nawe dukwiriye gutera mu kwiyunga n'Imana. Reka dusome kuri urupapuro rwa 331. Haranditse ngo ahantu hose ijambo ry'Imana ryagiye ribwirizwa mu buryo butunganye, umusaruro wagiye ukurikira wahamije ko rikomoka ku Mana. Mwuka w'Imana yajyanaga n'ubutumwa bwiza bwabwirizwaga n'abagaragu bayo, kandi iryo jambo ryabaga rifite imbaraga. Abanyabyaha bumvaga bakozwe ku mutima. Umucyo umurikira umuntu wese waje mu isi urasira yishe mu mitima y'abantu, maze ibishwe byose byakorerwaga mu rwihisho mu ndetse no mu mwijima bishyirwa ahagaragara. Bumvise batsinzwe mu ntekerezo no mu mitima yabo. Kubwa Mwuka w'Imana werekezaga ijambo ry'Imana, nshuti yanjye, abanyabyaha bose bumvaga batsinzwe. Ese muri uyu mwanya Mwuka w'Imana yakorana n'umutima wawe? Nangwa amaze guhinduka nk'ikihanda kidashobora kumva ubutumwa bwiza. Angara duhamiriza neza yuko uko ijambo ry'Imana ribwirizwa, imbaraga y'Imana yaryandikishije ibiri kumwe n'abagaragu b'ijambo ryayo. Abagaragu b'Imana bambaye imbaraga y'ijambo ryayo, bemejwe ibyerekeye icyaha, amena, ubutungane ndetse n'urubanza ruzaza. Basobanukiwe ubutumwa bwa Yehova, maze batinyishwa no kuzagarara imbere y'urondora imitima, kandi bahamwa n'icyaha ndetse banduye. Batakanye akabaro kenshi bagira bati, ninde wankiza uyu mubiri wigaruriwe n'urupfu? Nshuti yanjye, iyo ijambo ry'Imana ribwirizwa mu buryo nk'ubu ngubu, haba hakenewe kugira ngo buri umwe umwe wese atere intambwe yo gutekereza cyane. Abaza Imana ati, mbese ahari koko Mana, umutima wanjye uko nkubona ni kubona? Fishurira, nyereka imiterere y'uko nteye, nsobanukirwe n'icyo nkwiriye gukora. Hakurya barandika ngo, nuko ubwo bahishurirwaga umusaraba w'i Karuvari n'igitambo kitagerwa cyatangiye ibyaha by'abantu, basanze ko nta kindi gishobora kibagihagije kugira ngo gikureho ibicumuro byabo keretse ibyo Kristo yakoze. Amena. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Mu gihe umunyabyaha amaze gusobanukirwa agahishurirwa iby'i Karuvari, agasobanukirwa n'ibyo Kristo yakoze, amena, nibwo asobanukirwa yuko nta kindi akwiriye gukora uretse kwakira iyo mpano y'Imana. Nuko ubwo bahishurirwa ku musaraba w'i Karuvari n'igitambo kitagerwa cyatangiye ibyaha by'abantu, basanze ko nta kindi gishobora kuba gihagije ngo gikureho ibicumuro byabo keretse ibyo Kristo yakoze. Nshuti yanjye muvandimwe, muri uyu mwanya ndagira ngo nkubwire ngo nta kindi gishobora gutuma ibyaha byawe bibabarirwa keretse kwemera igitambo cy'i Karuvari, keretse kwemera uwatanze ubugingo bwe ku bwacu kugira ngo aze yererezwe mu bugingo bwacu. Hepfo barandika ngo, icyo cyonyine kwereka ibyo Kristo yakoze, icyo cyonyine nicyo gishobora kunga umuntu n'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nta kindi gishobora kunga umunyabyaha n'Imana keretse kwemera icyo Kristo yakoze, icyo cyonyine nicyo gishobora kunga umuntu n'Imana. Bemeye nama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, bafite kwizera kandi bicishije bugufi kubw'amaraso ya Yesu, bababariwe ibyaha byose bakoze. Amena. Nshuti muvandimwe dusangiye kwizera, nshuti muvandimwe dusangiye ibyiringiro byo kugaruka kwa Yesu, ndagira ngo muri uyu mwanya nkubwire ngo hakeneye kwakirwa impano y'Imana ariyo yo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Umunyabyaha wese akwiriye gutera intambwe kujya mu rwiherero akabaza Imana uko ibyo bihagaze. Nshuti yanjye, ndagira ngo muri iki gihe turimo cy'isoza ry'amateka y'isi n'irangira ry'imbabazi, usaba Imana kugira ngo irondore umutima wawe, ikuvugutire, igusabanye n'igitambo cy'i Karuvari, maze ubwo buntu bw'Imana bukorere mu bugingo bwawe, urusheho gusobanukirwa n'uko ukwiriye kugenda, kandi urusheho kumenya neza yuko kwihana no kubabarirwa ari impano duhabwa muri Kristo Yesu. Iri jambo ndarisoma mu gitabo cy'inama zigirwa itorero, umuzingo wa mbere, gitabo cy'inama zigirwa itorero umuzingo wa mbere, ndasoma ku rupapuro rwa 77. Haranditse ngo, kwihana no kubabarirwa n'impano duhabwa n'Imana muri Kristo Yesu. Amena. Imbaraga y'umwuka wera nidutera kwemezwa icyaha. Nk'uko tudashobora kubabarirwa tudafite Kristo, niko tudashobora kwihana tudafite umwuka wera. Nshuti yanjye, ndasoma ngo, kwihana no kubabarirwa n'impano duhabwa n'Imana muri Kristo Yesu. Imbaraga y'umwuka wera niyidutera kwemezwa icyaha no kwiyumvamo ko dukeneye kubabarirwa. Nta n'umwe ubabarirwa keretse abafite agahinda k'ibyaha.
nta n'umwe ushobora kubabarirwa keretse ateye intambwe yo kubabazwa n'ibyo yakoreye Imana, agatera intambwe yo kwemezwa na Mwuka Wera, agasobanukirwa n'uburyo yahemukiye Imana, agasobanukirwa n'uburyo akwiriye kwakira impano. Ndasomye ngo kwihana no kubabarirwa n'impano duhabwa n'Imana muri Kristo Yesu. Imbaraga y'Umwuka Wera niyo idutera kwemezwa icyaha no kwiyumvamo ko dukeneye kubabarirwa. Ndagira ngo muri uyu mwanya nkubwire neza yuko nta kindi gishobora gutuma wumva ukeneye kubabarirwa keretse Umwuka Wera. Nta kindi gishobora gutuma wumva ukeneye Yesu mu bugingo bwawe keretse kwemera iyi mpano ya Mwuka Wera igakorera mu bugingo bwawe. Nta n'umwe wabarirwa keretse abafite agahinda k'ibyaha, ariko ubuntu bw'Imana ni bwo butera umutima kwihana. Izi intege nke zacu n'ubumuga bwacu kandi zadufasha. Amena. Imana yacu izi intege nke dufite, izi byaha biri mu bugingo bwacu, izi byaha biri guhiga higira ubugingo bwacu kuturimbuza, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo izi intege nke zacu, izi n'ubumuga bwacu kandi zadufasha. Imana irifuza cyane kugira ngo muri uyu mwanya nje nawe dusobanukirwe yuko kwihana no kubabarirwa n'impano y'Imana duhabwa muri Kristo Yesu. Nje nawe dusobanukirwe neza yuko Umwuka Wera ari kudutera kwemezwa icyaha, maze iyo mpano y'Imana tuyigabane kugira ngo nge nawe binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana, binyuze mu gusobanukirwa amahame y'ukuri ku ijambo ryayo, nge nawe dusobanukirwe neza yuko Imana ikeneye kugira ngo natwe twige ijambo ryayo kandi dusobanukirwe n'urukundo rwayo. Amagambo ndi kugira ngo twihutira ku musozo tuganeho aratubwira ku ipaje yacu ya 75 ngo inama igirwa abashaka guhamirizwa ku Imana ibemera. Inama igirwa abashaka guhamirizwa ko Imana ibemera. Ese ariko kugushidikanya ko Imana ikwemera? Ese ariko kugushidikanya igitambo cy'ikaruvari? Ese ariko kugushidikanya imibereho yawe? Ndakurangira insinzi muri uru rugendo nshuti muvandimwe, ndakurangira kugira ngo nawe utere intambwe yo kuba imbere y'Imana wiga ijambo ryayo. Ndasoma amagambo akurikira. Wabasha ute kumenya ko wemewe n'Imana? Ni ikibazo abantu benshi bajya bakunda kwibaza ati ni ryari umunyabyaha ashobora gusobanukirwa yuko yababariwe? Ni ryari umunyabyaha ashobora gusobanukirwa yuko ari umwana w'Imana? Ni ryari umunyabyaha ashobora gusobanukirwa ko yakiriye ubuntu bw'Imana mu mutima? Ni ryari wasobanukirwa ko wakiriye impano y'Imana yo kwihana no kubabarirwa? Ngiyi inama iruta izindi zose. Jya wiga ijambo ry'Imana kandi unasenga. Ntukaribike ngo ugire ikindi gitabo usoma cyose. Icyo gitabo cyemeza umuntu icyaha. Amena. Twasomye ngo ni impano y'Imana mu kwiga Bibiliya ibyanditswe byera. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo nguhamirize neza yuko umunyabyaha niho yemerezwa, niho umunyabyaha yakira impano y'Imana. Jya wiga ijambo ry'Imana kandi unasenga. Ntukaribike ngo ugire ikindi gitabo usoma cyose. Icyo gitabo cyemeza umuntu icyaha, gishurira inzira y'agakiza cyeruye, gitera umuntu kurabukwa ingororano irabagirana kandi y'ubwiza, kiguhishurira umukiza ushyitse kandi kikakwigisha yuko mu mbabazi ze gusa zitagira ko zingana ari ubasha gutegera guhabwa agakiza, binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana, binyuze mu guhishurwa igitambo cy'ikaruvari. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo werurire yuko ari umunyabyaha ashobora kwakira impano y'Imana. Ntukirengagize gusengera mu rwiherero rero, kuko ari ubwo bugingo bw'umutima. Nusaba ufite umwete kandi ushishikaye, jya usaba kubonezwa umutima, jya usaba n'umwete ushishikariye, usabire ubugingo bwawe kuko upfa kandi buri mu kaga. Jya uguma imbere y'Imana ugezeho ibyifuzo bitarondoreka bikubyarira agakiza, kandi kibiguhamiriza cyiza nuko uhabwa kubabarirwa icyaha. Nshuti yanjye muvandimwe, muri uyu mwanya ndagira ngo nkubwire neza yuko niba usaba Imana, juguma imbere y'Imana, ibyifuzo byawe bisuka imbere y'Imana kugeza igihe ibyifuzo byawe bitarondoreka bikubyarira agakiza. Imana yo mu ijuru muri uyu mwanya idushoboze kugira ngo natwe ubwacu dusobanukirwe neza uko dutindana n'Imana, uko tuba imbere y'Imana. Umugaragu w'Imana aranditse ngo ikizabiduhamiriza cyiza ni uko tuzahabwa kubabarirwa icyaha. Ndasoreza mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya mu gice cyaho cya kabiri ku murongo waho wa 19 haranditse ngo haguruka uboroge mu ijoro
uhereye igihe batangiririza musuka umutima wawe nk'amazi imbere y'uwiteka umutegera ibiganza ku bw'amagara y'abana bawe bato barembejwe n'inzara mu mahuriro y'inzira ayi uwiteka itegereze kandi urebe uwagiriye ibyo mbese abagore barya urubyaro rwabo abana baguyaguyaga amaboko yabo mbese umutambyi n'umuhanuzi bakwicirwa mu buturo bwera bw'umwami Nshuti muvandimwe ndagira ngo muri uyu mwanya uhaguruke uboroge mu ijoro usuka umutima wawe imbere y'Imana nk'amazi Imana yiteguye kukwakira no kukubabarira Imana yiteguye gusohoza isezerano ryayo reka impano y'Imana muri uyu mwanya igira ikimarira ubugingo bwanjye n'ubwawe nk'uko twabibonye nta n'umwe ushobora kubabarirwa adafite umwuka w'Imana ukangura umutima ni nako adashobora kwihana adafite umwuka wera muri uyu mwanya Imana dushoboze gutera intambwe yo kwiyunga nayo ku iherezo ry'uru rugendo nge namwe Imana izaduhana amaherezo meza mu izina rya Yesu reka dusenge Imana Data wa twese uri mu ijuru turacyagushima kandi turacyaguhimbaza kubw'ineza n'urukundo kubw'igitambo cy'ikaruvari cyatambiwe ibyaha byacu iyo mpano y'agahozo natwe twiyemeje kuyakira muri uyu mwanya izina ryawe rihabwa icyubahiro mwambwira ubuntu muri aya masaha no muri aya kitigwa buri umwe wese yeretswe uburyo akwiriye gutera intambwe yo kumvira mwuka wera turaretse umwuka wawe wera wemeza imitima y'abanyabyaha kugira ngo yemeze imitima yacu aduhanurire gukiranuka kandi atwemeze yuko uri hafi kugaruka tugira ibyiringiro by'umugisha kandi bibitsika imitima yacu mu izina rya Yesu amena amena